Veer, Meviri hu. Prithvi Singh का बेटा। Umwana wa Prithvi Singh, nkaba ndi na Pindari, banyita Veer. Veer ni byose. Yarikinnye. Ubundi kwikina ni ukwivuga, akurayo n'ibikomo. Umukobwa wanyu mwemeye ko utsinda uyu mugabo mumutanga. Ibyo umwami yemereye imbere y'imbaga ntabwo yakwivuguruza, ntabwo yaba akiri umwami. Umwami urenga ku ijambo rye. Papa wananze, reka nsange byose. Eee, umukobwa yavuyeyo, amenya umwanzi we. Filime irangiye, amenya umwanzi, filime yizinze. Yamaze kubyemera, aratanyambika imbere y'imbaga. Papa se ko yari yabyemeye ko ndi igikombe bari bunsindire? Arangije afata n'amaraso ye, amusiga amaraso mu gahanga. Abahinde buriya ngo biriya ni ibimenyetso bigaragaza ko uba ubaye umugore we. Ubu yabaye umugore we tayari, amusize ibintu mu gahanga, mwambitse n'ibikomo, ubwo abaye umugore we tayari. Noneho wagira uza kunkorera ku mugore nkwereke. Jya uva ku mugabo ukora ubukwe yanutse, ari guhekenya amenyo du. None umunsi w'ubukwe ariko ntiyaseka. Ubukwe bwarabaye. Ze yavaye imbere y'imbaga, umusore bamutunze imbunda ngo ni Pindari ikisiki. तो मैं इतने टुकड़े करूंगा कि Nzagukatamo uduce twinshi cyane. ये Yasho, mwana wanjye, Yashodara. इस एक हाथ से न जाने Nagiye ngupfumbata amasaha menshi n'akaboko kanjye kamwe nkakuba hafi. हाथ से थपथपा कर सुलाया आपको। Nkagukura mu gitanda n'akaboko kamwe, mwana wanjye. के रास्ते। Papa, nanjye niyo mpamvu iteka nagukurikiye nkakuba hafi. राखी के लिए वीर का रास्ता ही राजधर्म है। Ariko nanone nkanjye nk'uzagusimbura, nk'igikomangomakazi kizagusimbura, Veer niwe kura y'inkota.